Kuri wa gatatu urwego rw'umuvunyi rwagejeje ku bagize imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda raporo y'ibikorwa byarwo mu mwaka wa 2021 2022 n'ibikorwa biteganyijwe mu mwaka w'ingengo y'imari ya 2022 2023. Abagize inteko ishinga amategeko bakaba bakiriye raporo ariko basaba urwego rw'umuvunyi kongera imbaraga mu bugenzuzi rukora mu nzego za leta n'iz'abikorera hagamijwe guteza imbere imiyoborere myiza no kurwanya ruswa n'akarengane. Jean Paul Manirahomungura irambuye. Ni raporo y'amapaji 229 aho umuvunyi mukuru agaruka ku ntambwe yatewe mu nzego bakorana n'izo bashinzwe kugenzura ku bijyanye no kubahiriza amategeko, gukorera mu mucyo, kurwanya akarengane n'ibindi bintu bitandukanye bifitanye isano n'imiyoborere myiza no guha abaturage serivisi inoze kandi ku gihe. Iyi raporo igaragaza ko kumenyekanisha imitungo mu bayobozi n'abakozi ba leta bigeze ku kigero gishimishije, aho abagera kuri 99.5% bagaragarije urwego rw'umuvunyi imitungo bafite n'inkomoko yayo kugira ngo birufashe kugenzura niba koko bacunga neza imari n'umutungo wa rubanda bahaye gukoresha mu nyungu rusange. Icyakora umuvunyi mukuru Nirere Madeleine yagaragarije inteko ko hari inzego zigifite ibibazo mu micungire n'imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu, akaba yibanze ku nzego z'ubuzima n'inzego z'uburezi. Ibibazo byinshi bikigaragara muri izi nzego zombi bifitanye isano n'imicungire mibi y'abakozi n'ibikoresho ndetse no gutanga amasoko ya leta mu buryo utubahirije amategeko, nk'uko byagaragaye cyane mu gikorwa cyo kubaka ibyumba by'amashuri giherutse gukorerwa hirya no hino mu gihugu. Yango biri muri raporo mu buryo burambuye ugasanga amashuri yatangiye gusenyuka, igise aho twasanze igise cyaravuyeho, aho twasanze inzugi zaracitse iterana 2, hari naho twasanze amashuri yubatse ahantu mu by'ukuri hashyira ubuzima bw'abanyeshuri mu kaga, ugasanga hejuru hari umukingo, hirya gato hari ruhurura, kandi nk'aho twabibonye twasanze ikibanza aricyo bari baraguze. Nanone hari ibikoresho twasanze byaranyerejwe. Abagize inteko ishinga amategeko bashimye ibikorwa by'urwego rw'umuvunyi mu mwaka wa 2021-2022, ariko bamwe bagaragaza ibikwiye kuzanozwa ubutaha n'impungenge ku bibazo bireba uru rwego iraporo itagaragaza uburyo byaba byarakemuwemo. Ndagira ngo nshimire urwego rw'umuvunyi kuri politiki rwashyizeho y'ubuhuza. Ubuhuza ni bwiza mu by'ukuri, buriya abaturage iyo bajya mu nkiko birabavuna kandi birabagora. Iyo rero hagiyeho ubuhuza ku buryo ibibazo byabo bikemuka mu buryo bwiza, ni gahunda nziza bya IPRC Huye. Aho naho muri raporo bigaragaza ko ikeneye inyubako naho yakwisanzurira, kandi ruhande rwaho hari amazu adakoreshwa yo muri campus ya Huye. Ibyo byose nagira ngo numve icyo nyakubahwa umuvunyi mukuru bamaze kubibona inama batanze, kugira ngo natwe tuzabikurikirane duhere no kuri izo nama batanze. Muri iyi raporo harimo amakuru menshi mu by'ukuri y'ingenzi umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yagombye kuba afite, ku buryo mu gihe ari gukora igenzura yagombye kuyifashisha ho kugira ngo wenda hategerezwe yuko urwego rw'umuvunyi rwongera gusubirayo umwaka ukurikiraho, umugenzuzi mukuru w'imari ya leta akaba yayifashisha mu gukora follow up icyo gihe byagabanya amakosa, cyangwa igihe bagiye bazi ko urwego runaka rugiye gusurwa rushobora kugira ibyo rukosora. Ntabwo nashoboye kubona muri raporo yanyu niba ari ikibazo cy'abanyamakuru mwigeze mubona, cyangwa se ubu niba abayobozi basigaye babyumva neza kuko nta ngorane zigihari, naho mwatubwiraho uko biba bihagaze ubu tumenye ko niba itangazamakuru yacu nta kibazo gifite, kwaragira rimwe na rimwe tuhura nabo bakatubwira ngo bafite ibibazo byo kutabona amakuru mu bayobozi bakuru bo muri leta. Umuvunyi mukuru Nirere Madeleine yatanze ibisobanuro ku bibazo abagize inteko ishinga amategeko bamubajije, abasezeranya kuzubahiriza inama batanze mu bikorwa uru rwego ruteganya mu mwaka w'ingengo y'imari 2022-2023. Ibyo gutanga amakuru twagiye duhugura abayobozi, ariyo navuga yuko n'ubundi tukomeza kubikora ngira ngo no mu kwagaragaje by'ibibazo harimo umuyobozi warabanze guha amakuru nyamakuru umunyamakuru atwoherereza nyandiko yaboherereje dusaba ko abo ngabo batanga amakuru. Ariko nanone icyo twavuga ni uko gutanga amakuru ngira ngo cyakubona amakuru n'uburenganzira, kandi umuyobozi ni inshingano y'umuyobozi kugira ngo agaragaze imikorere y'ikigo n'inshingano ze,
habaye n'ikibazo agomba gusubiza akagisubiza. Ibikorwa by'urwego rw'umuvunyi muri uyu mwaka wa 2022-2023 bizibanda ku kangurambaga, gukurikirana imyitwarire y'abanyapolitike n'abandi bayobozi no gufasha abaturage kurwanya ruswa n'akarengane, ariko hibandwa mu gukemura ibibazo by'abaturage binyujijwe mu buhuza mu rwego rwo kubafasha kwirinda gusiragira mu nkiko. Jean Paul Maniraho, i Kigali.